2023 cyangwa se bagiye kuganira ku kibazo cya 2023 bishobora huko abe yabivuze ka president Paul Kagame umuntu ufite ubunararibonye muri karere ashobora kwatanga inyunganizi n'igitekerezo y'uburyo ibibazo Tshisekedi afitanye na 2023 byakemuka ngo ngiki icyo ni cyambere icyo ni cyambere ni gute umwanzi wawe ari ukugira inama y'uburyo urangiza ikibazo komeza ndakomeje ni nyuma yuko bagomba kwicarana amakosa menshi politique Tshisekedi yakoze akaba apologizing akaba ya mwereka ko akeneye amahoro kuko mwibuke ko ibinyoma byose yagiye amushiraho ashira ku Rwanda byagezeho yangiriza diplomasi ya karere aho yamaze yahise akansoringa na ambasade ibintu byose imikoranire byose arahagarika za Rwandeya ibyo byose nibigaragaza ko yahise bitewe na rumors cyangwa se ibyifuzo bye ibirego atanga byahise bimugeza mu makosa ya diplomasi ku buryo yahise agirana diplomasi mbi cyane ku rwego rwo hejuru na president y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se n'u Rwanda muri rusange bityo rero iyi nzira y'ibiganiro ni first of all tuyirebere ku bihugu byombi ntabwo tuyirebera mu ishusho ya 2023 no kugira ngo bo babanze bubake umubano w'ibihugu byombi nibagera ku mubano w'ibihugu byombi president Paul Kagame nkuko abivuze inshuro nyinshi afite inshingano cyangwa se afite ubushake bwo kuba yatanga umusanzu wuko abibona uburyo ikibazo cya 2023 na president Felix Tshisekedi cyangwa se umutegetsi bwa Kinshasa cyakemuka tubyumve neza kuba bakwicarana kuri inshuro ntagari ukureba all the jour ntago yabishingiye ku kibazo cya 2023 yabishingiye kuri diplomasi y'ibihugu byombi byamara gutungana neza akaba afite inshingano cyangwa se afite ububasha n'ubushobozi n'ubushake bwo kuba atanga contribution yatuma karakarere kagira kagaruka amahoro icyambere nuko yakwereka president Felix Tshisekedi inzira nyayo yanyuzamo ibiganiro agakemura ikibazo afitanye na 2023 ayamwereka uburyo bari abagabo bakomeye kandi abona mu byukuri ibice bamaze gufata nk'umuntu ufite experience mu karere nka president wa uyoboye imyaka myinshi unafite ubunararibonye muri politique afite kuba yatanga umusanzu mu buryo bugaragara icyo rero nicyo nagira ngo mvuge ngo kuba bakwicarana kuri uyu mwanya ntago bona nubwo twatwamye ngo ni hehe cyangwa ni ryari ntago bivuze ko agiye kwicara mu izina rya 2023 2023 iyo ifite ubushobozi n'ubushake n'ubushobozi n'ububasha bwo kuba yakwicara ku meza amwe na Felix Tshisekedi bagaragaza revendication zabo naho ngubu point rwose iriho nuko president Paul Kagame na Tshisekedi bagomba kwicara ku diplomasi ireba ibihugu byabo bakabazanamo ikibazo cy'amakuru ya 2023 nk'uko nk'ikibazo cyo mu karere ariko ataruvuga ngo president Paul Kagame agiye mu mwanya wa 2023 ndumva aricyo nge nshobora kuba nabamvuze muri aka kanya kese ne hari ibibazo bibaye ngombwa ko aya masaha of course ibiganiro hazaba kumvikana y'abantu bagiye mu biganiro amahirwe menshi nuko ibyo biganiro biza gutanga umusaruro bakumvikana sibyo ariko umve ngo bumvikana kuziye mpande no kuruherwe abana ba president kwasi tuje gusanga bagiye kuganira ku mibanire itari myiza y'ibihugu byabo biri hagati y'ibihugu byabo akaba icyo gitotsi kikavamo sibyo aha bamaze kumvikana barongeye bagiranye umubano wa sheri shushu nkuko byari bisanzwe igihe cya bajya kubaka imidugudu igoma hanyuma aravuze ati rero muvandimwe dore ikibazo cya hagati yanjye nawe kirarangiye nkeneye ubufasha bwawe mfasha gutsinsura y'umuventura tuyikure hariya abantu nk'ibihugu biri kumvikana bifitanye umubano u Rwanda ruzamwima ubutabazi bwo kugira ngo yikize umwanzi oya aho ngaho urumva ni diplomasi y'ibihugu byombi mu gihe u Rwanda rwakwemera gutanga ubufasha nk'uko Sadeke yabikoze 2023 yiteguye kurwana n'abantu bose na koalisiyo yose ya FARDC cyangwa se ya Tshisekedi bivuze ngo u Rwanda Tshisekedi ni yakumusahada wo kurasa y'umuventura u Rwanda rugatanga y'umuventura yiteguye kubarasa bose
rwose kuko ni coalition urumva mu gihe cyose ikibazo cy'aya 23 kitari cyakemuka urwego rwose rwaza cyangwa se igihugu cyose cyaza kunganira Felix Tshisekedi ntago e 23 cyabonye mboni zanyu nk'abasesenguzi babone ibyo bintu bishoboka ibyo bintu ntago byashoboka kuko tugendeye ku busesenguzi no kubitekerezo President Paul Kagame yatanze mu itangaza makuru ndetse akaganira n'abantu bakomeye nk'aba Blinken yagaragaje ko leta ya Kinshasa ari ifite ibibazo ko E23 ari abakongomani kandi ko bagomba gutega amatwi ntago rero nk'umuntu w'umusaje tuzi muri kino gihugu cyangwa se mu karere muri Afrika ndetse no ku isi yose ashobora kuba yakwivuguruza ku mvugo yakoreshe birumvikana muri politike ibaho ariko bishobora kubaho ku bande bagabo ariko kuri President Paul Kagame mu bantu bamukurikira cyane ntabwo ari umugabo wivuguruza cyangwa se abe yagaruka ku byo yavuze ngabitesha gaciro yakomereza yagenda muri wa muronko akamubwira ko ibibazo yabimwerese kuva kare ka E23 n'abakongomani kandi ko agomba gushaka uburyo yabikemura mu buryo buri politiki kaze tubire ku kibazo nari nabajije kare ntabonye umuntu kinsubiza ubona biterwa n'iki kubona Tshisekedi asumbirijwe akaraswa na M23 imaze gufata uduce twici tunini cyane turuta n'u Rwanda aya masaha yagerageje ibihugu bitandukanye yagerageje yasebiranga agerageza Sadek agerageza wa mercenaire ahamagara ibihugu nk'u Burundi urumva South Africa bariyo ibyo bintu byose arabigerageza agura amadroni agura amasuko amaze gukira amafaranga cyane mu ntambara yigakomeza kumutsinda kubera iki Tshisekedi ibyo ngibyo byose izo ntambara yarwanye izo mbaraga yashyizemo bikanga abantu bakomeza kumukubita umugenda ibyo ngibyo akabyambura agaciro akabarajwe inshinga no kuganiriza n'umuntu batumvikanye mu bintu bya diplomasi gusabira aho ngaho kubera iki yirengagiza M23 ahubwo akarwana intambara yo kugirana ibiganiro n'u Rwanda ashinja ko rufasha M23 ubutekereza ko ibingira biterwa n'iki nuko atekereza ko niyumvikana n'u Rwanda urwanda rufite imbaraga kuri M23 cyose cyahita kirangira nuko aziko ariyo motere ya M23 akaba aravuga ati reka nze nganire no muri Edikota utekereza ko impamvu wambwiye ku Rwanda ahantu ruhure na M23 umbwira ko Rwanda rudafite ahantu nahato rushobora kuganira n'ibibazo bye bidashobora no kuganira ku bibazo bya M23 kubera iki abamurasa abareka akajya kuganira nabo bafitanye ibibazo by'amagambo ya urakoze cyane Godfather ukibazo birumvikana ni warakurikiye imiterere n'imivugire y'umugabo President Felix Tshisekedi ni umuntu ubundi yatangiye abeshya abakongomani ko ari umuntu w'igitangaza ko ibintu byose agomba kubikemura ndagira ngo ibyo bintu warabikurikiye ubwo rero iye 23 itangira yayifashe nk'akantu gato cyane bigeraho ayita abatolerist abwira abakongomani ko agomba kuba yagenza ute ya muri kibazo mu minsi mike cyane abonye bidakunze atangira kubishyira ku Rwanda ibyo by'abakongomani kuri ubu ngubu rero ntago yagira icyo akora n'ubu ngubu aracyari sana ari kuburiya reba ari kubura ibyo akora kugira ngo abanze ke muri icyo kibazo nyine cya diplomasi ntago bivuze ko aricyo kimuraje inshinga cyane akaba abanze ke muri bibazo a l'interieur bituma M23 iri gufata ibice byinshi mukanyiragera muri territoire ya Rubero igere muri territoire ya Walikale mu gihe yarimaranye imyaka hafi ibiri ifite yarakandagiye muri territoire eshatu Nyiragongo Masisi na Rucuru ndagira ngo urabizi kuri ubu rero ntekereza ko mu kugusubiza mu byukuri nawe waragiye umukurikira ni umugabo wivuguruza cyambere cyo ibyo akuye muri Nairobi agera Kinshasa akabyibagirwa cyangwa se niba ari kubyibagirwa akavuga ko atari byo bumvikanye icya kabiri afite ikimwaro n'isoni nyinshi cyane imbere y'abaturage b'abakongomani yababeshye inshuro nyinshi yababwiye ibintu bitandukanye kuba rero abo yisaba terrorist ni umwanzuro ukomeye cyane byamusaba imbaraga kugira ngo yemere afate umwanya avuga ati ngiye kuganira nabo twicare ku meza ubu ngubu rero byarimo ni ugusesa imigeri urabyumva ni ikimwaro arabati wenda ni nkomeza kuvugana n'u Rwanda abakongomani ni nko kubashyira agashashe mu maso ni igitambaro mu maso gukomeza kubajijisha ariko nipfunwe ni ikimwaro gikomeje gutuma areba
kuri kote y'u Rwanda nka diplomasi y'ibihugu byombi kuruta uko yaza ku kibazo nyirizina cya 23 ndumva aricyo navuga urebye nifunwe n'isoni rikomeye cyane ku bintu byose yijeje abakongomani ku bintu byose yavuze mu byukuri abakongomani bagombye kuba mutezeho ariko ari kubona ntako yabishobora reka banze abari kuba jijisha n'umundi iminsi ikomeza y'icume ndumva aricyo nakubwira nawe mu magambo ya turemeranya ko ibiganiro by'u Rwanda bidafite icyo bigiye kumarira cyangwa bivuze ku kibazo cya 23 na leta ya Kongo ntabwo ibiganiro bya president Paul Kagame nkuko nabivuze ni by'ibihugu byombi biri kuri level y'ibihugu byombi ari diplomasi ari n'imibanire muri rusange kwa byagaruka bamaze kumvikana wenda iyo diplomasi ibihugu byombi biterana inkunga bigirana ubucuti bashobora kuba bagirana ubucuti bugeze ku rwego ku buryo noneho president Paul Kagame Tshisekedi yamuha umwanya akamuha ibitekerezo akamwereka inzira nyayo y'ikintu kibazo cya 23 bafitanye ibibazo mu buryo bugaragara ariko kuvuga ngo u Rwanda rugiye kwicana na Felix Tshisekedi bitewe n'ikibazo cya 23 ndumva byaza muri old jour muri sije nyinshi cyane FDR ishobora kuzamo kibazo cy'umutekano mu karere byazamo byose ibyo byashobora kuba byatacinga ku kibazo cya 23 ariko kuri ubu ngubu ni bihugu bigiye kureba gukemurana ibibazo bya diplomasi ntago u Rwanda rugiye nk'umuvugizi cyangwa nk'intumwa nkuru ya 23 ndumva nagushimira thank you so much nka mugira avuge hanyuma nyari mujya neza hanyuma yamanutse okay ntabwo bizusaba isukari nyinshi kutumvisha kino kibazo ko urabona kugeza ubu ngubu Tshisekedi afata u Rwanda nka ko beligera